ni mu kubara igice cya 20 ku murongo wa 7 wa 12. Uwiteka abwira Mose ati enda ya nkoni wowe na Aroni mwene so muteranye iteraniro, mubwirire igitare mu maso yabo kivushe amazi yacyo. Birikumvikana? Bagombaga guhagarara bakabwira bati wa gitare we vusha amazi, rekura amazi. Yego yemwe gukurikiza amagambo gusa Imana yari bahaye, nuko ubakurira amazi muri icyo gitare abari kuyiteraniro n'amatungo yarya amazi yo kunywa. Mose yenda iyo nkoni ayikuye imbere y'Uwiteka uko yamutegetse. Mose na Aroni bateraniriza iteraniro imbere y'icyo gitare. Mose arababwira ati nimwumve mwabagome mwe, muri iki gitare twabakuriramo amazi. Mose amanika ukuboko akubita icyo gitare inkoni ye kabiri, kivusha amazi menshi, iteraniro riranywa ryuhira n'amatungo yaryo. Uwiteka abwira Mose na Aroni ati kuko mutanyizeye ngo mwerekanire kwera kwanjye mu maso y'Abisirayeli, ntimuzajyanira iteraniro mu gihugu bahaye. Murahumvise intandaro icyo Mose yazize ngo ni iki? Icyo Mose yazize ni iki na Aroni? Kutajya mu gihugu cy'i Kanani, kutizera. Undi barakubise, nukuvuga bakoze icyo batari bakwiriye kugira gute, barakubise. Ikindi undi wabisomye bagize ubwoko bw'Imana ngo bwiti mwabivume mwe. Ikindi birashoboka, sinzi niba ariyo mpamvu. Ikindi ni iki? Yabaje kubita abagome. Mose agaragara nk'uweretse Abanyayisirayeli, nubwo mutabivuze neza, asa n'ushaka gusuzugura imbaraga z'Imana. Mwabivume mwe, murabona uru rutare bababwiramo amazi. Aragira ati rimwe kabiri, kandi yavuga ngo watitarewe rekura amazi cyangwa amazi y'ubwoko bwa Isirayeli. Ngaho aho urupfu cyangwa se nawe ushaka navuga urupfu, ngaho rukomoka, ngaho kunofeshwa murabizi ni nko kukuratira ikintu wari ukwiriye kubona, wari ugiye guherezwa, wajya kwakira konyine bagenda bati bakari. Cyangwa se nshobora no kuvuga ngo nubwo Mose yagize iyo myifatire, Mose yari afite n'uburakari, yari afite n'umujinya. Icyo kibazo kivuga ngo muri uru rutare mwebwe murabona hari icyavamo, bari bamurembeje, bamusabaga amazi. Ariko icyo Mose yabuze ni iki bantu b'Imana? Yabuze iki bayobozi? Ab'amatorero shingiro nababonye, cyangwa n'abarimu hano n'abayobozi b'amakorali. Akenshi abayobozi dukunda kubura ya mbuto mu zindi yo mu buyobozi yitwa miki, yitwa mukemwe. Kumbira kandi se wo buyobozi kwihangana kurakoze naho nashaka. Kutihangana kwa Mose ngo ye kuzibiranwa n'umubabaro yatejwe n'abo yari ashinzwe kuyobora, yakoranye ibintu burakari, abikora uko atarakwiriye kubikora, ndetse uburakari bunamwibagiza ikimana yari yamubwiye ngo avuge gusa. Ariko n'ayo magambo umuntu ashobora kwiyumvishamo ko
Mose ari we washatse kwiyerekana kuruta imbaraga z'iki z'Imana. Mwebwe mwabibona ko muri uru rutare havamo amazi pi rimwe pi kabiri, hati ngaho ndabemeje. Agira ati harabemeje. Na n'uyu munsi ntabwo Abanyayisiraheli bari bamwemera ko yageze mu gihugu cyabo. Aya magambo yo kwihangana munyemerere tuyahuze n'amagambo Yesu yabwiye intumwa ze muri cya gice badusomeye mu butumwa bw'isoko bwanditswe na Luka ibice 24 kuva ku murongo wa 41 kugeza kirangira wa 53. Yesu abona cyangwa asezera abigishwa be abatunguye abasanze mu nzu, yabanje ngo kongera kubibutsa. Haleluya. Imana Yesu agira ate arabibutsa, arababwira ati aya ni amagambo nababwiraga nkiri kumwe namwe. Niba yaratangije iyi mvugo imeze ityo, intumwa ze zari ziyamaze kwibagirwa, sibyo yemwe? Bari bamaze kubyibagirwa, bari bamaze kubivamo. Ngubwo abandi bananiwe, ngubwo abandi babivuyemo, ngo mwebwe mugize mute yemwe? Ngo murakomeje. Ngo yuko ibyanditswe kuri je byose mu mategeko ya Mose no mu byahanuwe byagoma. Nuko rero ku murongo 49, kandi dore ngiye kuboherereza ibyo data yasezeranye, ariko mugume mu murwa kugeza ubwo muzambikwa imbaraga zivuye mu ijuru. Uwo murongo niwo nashatse gusanisha n'uwo kwa Mose. Ngo mugume mu murwa kugeza ryari? Igihe muzambikwa imbaraga zivuye mu ijuru. Arangije kubabwira bari mu nzu ngo barindire mu murwa, ngo abajyana hanze, ngo abageza i Betaniya, ngo arambura amaboko hejuru yabo abahesha umugisha. Ngo akibaha umugisha warazamuka, bo barareba hejuru. Hari indirimbo buriya abavuye muri Kiliziya Gatolika nanjye najyaga nyiririmba nigayo, bajyaga bayiririmba ngo bagabo mugabirenya mutangajwe n'iki mureba. Mumaze kwibagirwa mw'ijuru. Nguko mumureba azamuka, nikazagira ate? Azagaruka. Ngo nabo baramuramya, basubira i Yerusalemu umunezero mwinshi, baguma mu rusengero iteka bashima iki? Bashima iki yemwe? Abandi tubukuru nabo murusha, ndavuga ku bagabo bubatse ingo, umugabo n'umugore batihanganiranye, ababyeyi batihanganira abana, n'abana ngo bihanganire ababyeyi babo. Ndababwiza ukuri, imiryango imwe yazima. Ibyo kuba ni ukuri si ukuri. Uretse no kuzima ubanza batambana na kabiri. N'ubushakashatsi ntari nakorera ngo nerekane ibimenyetso bifatika, ariko iminsi mike maze kuri nozi nabonye ko umugabo n'umugore bashakanye bakimara kubyara umwana wa kabiri, intambara zitangira kuba mu rugo. Namwe muzafashe murebe bari gukora. Nari bagize biturukaye, ese nuko nyamugabo yumva amaze kubyara babaramba bari batari babona abana, ariko bavugira kuri misali. Niba nuko umugabo abatangiye kumva ngo nawe yabaye umugabo koko, aragenda agasogongera bati no bari umugabo, ntabwo bizi. Muzafashe umudamu nawe, ndazi neza ko iyo umukobwa atarashaka aba akifite amasoni n'ukuri, bamaze zimwe mufashe badapfa koza no kwerekana ibere ryabo uretse ibyateye kino gihe. Aho umwana w'umukobwa igituza cye agenda kiragaje, amabere akagaragara. Ariko umukobwa ugifite umutima wa kinyarwandakazi, wa kinyarwanda,
akenshi yonsa umwana abana afite n'abasore akikekaho kagashuka niko mubwira, hanyuma umwana akamutwikira ariko ntabona biteguye neza, hanyuma akamuhera ibere ari kumurebera hano ariko ntawe ukure ku mwana ati ariko nyuma y'umwanya wa kabiri ahita yerekana amwereye no muri sirwari akumabuye bitanu umva ntacyo gihisha barabimuye. Bari Imana birabasekeye bateye guseka ariko hari icyo bihishura. Imbuto yo kwihangana ijambo ry'Imana riratubwira ngo hahirwa uwihangana kugeza ryari, niko byahishuriwe bivuga ngo kandi kwihangana bitera iki? None ko tunaniwe kwihangana no gutegereza, ugize kuba Imana ko kitugirire itubabarire. Iyi ndirimbo ndayikunda, indirimbo ko mwayibonye 113 zose ndazikunda. Indirimbo 113 ni nziza, ni iy'Abarundi, murebe handitseho ka cyangwa inyuguti ya ka. Indirimbo zose zituruka i Burundi cyangwa zahimbwe n'Abarundi hari inyuguti ya ka, ariko mu zindi ndimi ko bayihinduye baravuga kwizigira ni ukwiringira. Nkunda kwiringira Imana. Mu zindi ndimi abazakirugishaho kuja jadota n'abizagize amateraniro y'Icyongereza. Iryo jambo rivuga kwizera, kwirundurira mu Mana. Muri icyo gice kimwe ariko nkunda kwizera Yesu nk'abo mugiyebe intambara. Ndababwira ukuri atariho kwihangana, intambara ni nyinshi. Pawulo yarabajije ngo abantu mw'intambara zivahe, ngo zirebe bari n'Imana, zireba mu mitima. Mose nawe kugira ngo avutswe, kugira ngo ayo mugisha wo kujya Isirayeli byahereye mu mutima we, wabasalitswe, wugarijwe, wasumbirijwe, warenzwe n'uburakari n'umujinya n'umubabaro abo yari ayoboye bari bakoreye. Yewe mugabo, yewe mugore, mu rugo rwawe mubanye mute? Murihanganirana mute? Bamwe bananirwa kwihangana no gusenga no gupfukama, rimwe na rimwe ukanasenga utabwiye n'uwo muri kubikora, ngo ahubwo bareka nishakira ibisubizo. Icya mbere ndahukana, icya kabiri ngiye gushaka inzaratsi kugira ngo mugushe neza. Wagira ibyago, niba ari umugabo niba ari umugore, bakaguha inzaratsi ziramukukiza, bati twese tujye gute? Ayo mashyirahamwe yari ibuka yajemo, ariko abayazi n'abayabariza barayazi. Abagabo kuko batarihanganira abagabo babo, abagore babo bagifite Imana ibahari, ngo reka ngende, wabonye kurusha umugore wawe amafaranga cyangwa se nabonye igikundiro simbizi, ariko ukibaza wamushatse, mwashakanye, wamuhisemo ureba. Kwihangana. Abana b'abakobwa n'abasore bakanirwa kwirwa njyewe ngo niba nandodora ngo njye kuri muhungu ujyane mu buzima ngo siriha, bakabibambirira. Ukibwira ngo ugiye gukora imibonano mpuzabitsina, ngo barakubwiye ngo ni byiza, ngo ni byabindi byose, ejo ugakuramo sida, udakuyemo sida agataka buzima. Kandi mugati abana turarwana nabo mu ishuri, mwihangane kuko mu ishuri mugire mute, yamara kuta ishuri aho biganaga akabona ubuzima bwatangiye kuba
bwiza abatambira akagira ati akabifuza. Vuga igitego iki kandi Imana iduhamagariye kwihangana, iduhamagariye kurindira, Imana iduhamagariye gukora ibyo dukwiriye gukora ku buryo butuma ibyo twumvise n'ibyo dutegetse n'ibyo dusabye tubikora kuko yaduteguriye aho izaduhembera. Icyo nshaka kuvuga ni iki: urugero rwayo rwose ugezeho mu rugendo Imana iduteguriye rwo gukiranuka, ntabwo ushobora kwibesha ngo urarambiwe ibihe maze nkora, igihe natangiye, igihe nakoreye, uko nitanze birahagije. Sinzi niba ibyo ariko yakora waho tuvuga ngo noneho ubishingukemo. Twese rero hatavuyemo n'umwe, Imana iraduhamagarira iki? Imana iduhaye umurimo ki? Imana iduhaye kuja kuwukorera. Mose Imana yari imubwiye ngo genda umpere ubwoko bwanjye amazi, n'amatungo yabo agira ate abona amazi yo kunywa bazuhire, kandi we gukoresha imbaraga zawe, wowe ubwira igitare mu byo nje nkubwiye. Ubwo se aho nabijyana sinabaha ibyo Pawulo atwigishiriza mu rwandiko yandikira Abaefeso, murasoma mugezeyo igice cya 6. harimo ngo inshingano yabo urugo, niba narahasomye neza. Reka mabwire birimo muri byo ngo bana mwubahe iki? Ababyeyi. Ngo namwe babyeyi ntimugasharirire iki? Abana. Ngo kandi bagabo namwe bagabo mukunda abagore banyu, namwe bagore mugandukire iki? Abagabo. Akagenda atanga n'ibigereranyo, nimusoma igice cya 5 n'icya 6 murabisangamo. Yewe bikagera naho muri icyo gice cya 6 kinarenga kikagera no ku bayobozi banyu cyangwa se bacu. Intumwa za Yesu ngo zarumviye, haleluya, ngo kuva maze kubasezeranya zaragiye zirarindira, ngo ziguma aho ngaho mu murwa, ngo kandi umurongo wa 53 ngo baguma mu rusengero iteka bashima iki? Imana. Ngiye kurangiriza ku kibazo, kandi sinzi niba murambika igisubizo, nanjye sindabimenye uko nibuze kurangiza. Muri mwe ninde utari wahura n'ikigeragezo cyamukura mu mwanya yaba arimo cyangwa Imana ibifuzamo? Utari wahura n'icyo kigeragezo amanike ikiganza dushimira Imana hamwe nawe. Ninde utari wahura n'ikigeragezo mu buzima uko cyaba kiza kose ari umva? Ninde muri mwe ntabe yarahuye nacyo cyangwa amateye ubwoba? Abahuye n'ibigeragezo mumanike turebe ikigeragezo. Hari abatarahuye nacyo da. Icyo cyari ikibazo cya mbere. Icya kabiri, wakitwaye muti, warirwaniriye, washatse kugaragaza ko ari wowe munyambaraga, washatse kugaragaza. Reka n'icyo kagiye cyemeye kukisubiza. Ese muri mwe hari abakirwana n'ibyo bigeragezo? Ariko ndangiza kwizigira Imana no kuyiringira no kuyiyegurira, ndababwiza ukuri nibyo ryo banga rikomeye rizatuma tunesha ibyo tugenda tugira mu rwego. Mwihangane, nimukomere, nimutegereze ugutabarwa kw'Imana. Ukwiyerekana kw'Imana ntikuva mu bwenge bwawe no kwirwanira n'imbaraga zawe. Iyavuze ngo ndi kumwe namwe sinzabasiga, dore ndi kumwe namwe, murindire kandi nzabana namwe, nzabaha umufasha. Murumva ayo masezerano? Ntabwo Imana yabwiye ibiti. Niba urimo rero ukaba ureba hari ikigiye kugukura mu isezerano kubwo kutihangana, ukumva ahantu ugeze utariko ngiye kubishingukamo tu, abantu bakarerwa kwihanganira kutanywa
imana zanturire bamwe tukazisiga ngo nango ariko nibwo gutuma imana impaye buri munsi. Abantu kareba umuntu akakwanga akagutuka akakuvuga ukumva uti kugira ngo jenshi nsinzagaruka muri korali sinzaririmbana nawe. Ayiga mana yari ni wese waguhamagaye, imana ugwaye umwanya wo kuvuga ubutumwa buvuge. Ariko wewe w'ikiruba hari sayigezo tugira muzarikurikirane nitwongera kuja kwiga mu ryera ngo twikire urubanza kuruta uko umwami wacu yagira ate yaruducira. Sinzi niba muhumva ayo magambo, n'amagambo aduteguriza ngo wowe isuzume wiyinire nubona ukwiye gusaba imana imbabazi ugira ute. Hari aho bigera bakavuga ngo nugera imbere uzanye n'ituro hano ukibuka ko ari uwo mwiriro mupfa rabikaho ubanje bitunganye ugaruka ubwire mwarimu hanyuma risengere n'amaze gutunganya nawe. Ariko kwihanganirana byagize gute ngo jewe biraje sinabyihanganira ngo ari jewe sinabyihanganira namukubita namwirukana namwereka. Ariko si wowe abamaze kukwihanganira cyangwa imana imaze kukwihanganira muri bisemba. Twihangane dusaba imana kugira ngo impano yo kwihangana y'umwuka wera igire muri twebwe, kandi nitumara kwihangana turindire amasezerano. Haleluya. Ariko hari ufite ikigiye kumukura mu masezerano, hari ikigiye igituma kimusugunga muri we kigatuma adashaka kwihangana. Ngaho rero ngiye kuririmba indirimbo iravuga ngo tugiye guhunga intambara. Haleluya. Indirimbo y'13 icyo gice ngo nkunda kwizigira Yesu, ngo niwe utuma nduhuka iki intambara. Ngaho mu buryo bwo gusenga wa mucuranzi we buhoro buhoro ndimo ndumva nsabwa n'umwuka wera ngo nsengane nabo ngabo. Ni igice cya 3 ngo nkunda kwizigira Yesu nkaruhuka intambara y'ibicumuro n'ibyaha ngo maze akampa umunezero. Abo bumva dukeneye gusaba izi mbaraga, dukeneye gusaba gukundwa no kwiringira Yesu ko azaturwanira akatuneshereza. Ukareka umwami Yesu akaba ari urwana intambara, erega koko yaranesheje na n'ubu aracyanesha. Haguruka dusengane. Nkunda kwizigira Yesu nkaruhuka intambara y'ibicumuro n'ibyaha akampa umunezero. Yesu ndakwizeye uruwa kwiringirwa. Yesu mwiza nkunda ndusheho kukwizera. Nyagasani mwami Imana, ni koko turagushimira ugutabara kwawe gutuma tunesha, ndetse ubundi mu gihe tutazi tutarasobanukirwa aho gutabarwa kwacu kuvuye, tugeze ahantu twari tunaniwe, aho twumvaga intege zacu zirangiye, ukaza ukaturamira izo zibonekera kuri wawe ukihanganye. Reka Nyagasani mwami Imana, ubwo bamwe babivuyemo bakirwanirira intambara, bamwe bakishakira ibisubizo by'ibibazo bafite mu bwenge bwabo n'imbaraga zabo, bamwe twagiye tubona baragiye bakarunduka, kandi umugaragu wawe Mose tuboneye icyitegererezo, nangwa we yagize umugisha muravugana. Nubwo tutabona ko yihannye, ariko mwaraganiriye ndetse uranamuhisha uranamurinda, na n'uyu munsi ntawe urabona aho wamushyize. Urwo ni urukundo, kandi ntabwo dushidikanya ko wamugiriye imbabazi, nubwo icyo gihano cyaturutse mu kutihangana yatumye atagera i Kanani. Reka twe abaja n'abagaragu bawe duhagaze, hari ibituwuyereza
bitunezeza, hari ibitubuza umutima ngo ugiremo umunezero, bigatuma Nyagasani Mwami Imana tujya hirya no hino. Ndakwinginze kugira ngo wowe kubw'urukundo rwawe n'amaraso Umwana wawe yameneye ku musaraba uruhure, ukize, uhumurize ubu bwoko bwawe uri imbere yawe. Duhe kuguhanga amaso, haburi wese gutegerezanya amatsiko ndetse n'ibyiringiro igihe cye cyo gutabarwa. Bamwe muri aba byabakuru no mugoroba, bamwe muri aba batabarwa bakiri no mu rusengero, bamwe bari ahangaha batabarwa bakiri mu nzira. Reka Nyagasani imbaraga zawe zitabara kandi zikiza, zihumuriza, zimanukire ku bwoko bwawe. Reka ibidukura mu murimo, reka ibintu bidukura ku murongo twifuzamo ubiturindire kure mu izina rya Yesu. Nyagasani dwe kukwiringira, dwe kukwizigira, reka twe kwishakiriza, reka twe kwirwanirira, reka twe kwishaka. Nyagasani Mana, imbere yawe ntabo turi bo, ahubwo reka twemere twiyegurire, tukwegurire ibyacu, tukwegurire izi ntambara zacu, tugushyire imbere yacu, maze tugende twivuga mu ntambara turiho turwana na Satani n'ingabo ze z'abadayimoni. Tuvuge ngo mwe mwatsinzwe, tugiye kubatsinda, kuko dufite Imana nk'ingabo yacu dukingira, kuko dufite Imana yacu nk'umutabazi, kuko dufite nk'Imana nk'ingabo idukingira. Nyagasani Mwami Imana, bana na buri wese, kandi ugusenga kwa buri umwe wese uko kumva ari kumusubiriza, utabitewe n'ibyiza turiho tugukorera, ahubwo kumenya no gukeburwa n'ijambo ryawe. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umurengezi wacu, amen.